Mureke twigire hamwe ikintu bita gusomana. Gusomana byongera iki? Bifasha iki ku mugabo cyangwa se ku mugore? Ngira ngo murabizi, gusomana byongera ubushake. Biterwa nanone n'uko uba wumva wowe muri wowe ubishaka, sibyo? Tujye kurebera hamwe. Ariko nyine turabanza dufeelinge, sibyo? Nawe urabyumva nyine tu. Uyu munsi ntabwo ndi buvuge amagambo menshi, ahubwo nshaka kugira ngo mukurikire murebe ibikorwa, sibyo? Rero kuzunguza ururimi urugira ngo nyine hariho abantu batazi impamvu nyine ruriya rurimi umuntu arugira ngo ntakagira ngo ibyo bintu mwaba muzi icyo bisobanura nk'abagabo, cyane cyane abagabo, okay, kubera ko nimwe baba bari kubwira. Tuvuge nk'ubu ngubu njyewe ni urugero, njyewe iyo ndi gutanga urugero ntabwo nshaka kujya kure, sibyo? Gusa muhita mubyumva ko wenda ashobora kuba atari njye ariko ari undi muntu, gusa ngomba gutanga urugero kuri njye ko ari njye muba muri kureba, sibyo? Urugero njyewe nshobora gufata umugabo kwa kundi muba muri gusomana muri mu buriri, warangiza ukaba ushaka kugira ikintu umubwira icyo agomba gukora muri sex, sibyo? Kwa kundi hari ukuntu umuntu muba muri kumwe murimo mukora sex, ibintu bimeze neza, noneho warangiza ugashaka kugira ikintu umubwira, washaka kugira ikintu umubwira ukabura ukuntu ukivuga, sibyo? Iyo muri gusomana hari n'ukuntu n'umugore aba agira ikintu cy'isoni akaba atakubwira ibyo ashaka kumukorera. Icyo gihe ikintu ukora ugira ute? Ufata ururimi rwawe, urabona ururimi rwawe ruri mu kanwa, ukarumushyira mu kanwa neza gutya, warangiza wabibonye nabanje kubitwara gake, nabanje ngo gutyo, cumita, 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 urumva? Noneho gutya cyane cyane cyane, ehe, muraje munseke, muraje muvuge ati ibi ni ibiki noneho, niba mutabizi muragowe. Ni ukuvuga ngo noneho icyo gihe uzasanga abagabo benshi batazi ngo umuntu avuze ngo iki, cyangwa se baba bazi ngo ni udukino ngo umuntu aba yibereye, usibye ko abantu benshi ndabizi ko batabizi. Iyi nyigisho hari igihe nzayisubiramo neza mfite umwanya, ewana fresh, nkayinonosora kabisa ku buryo abantu bose babyumva bakabisobanukirwa. Ariko nzi neza ko mwebwe abantu benshi ntabwo mubizi, nta nubwo nanabarenganya so. Ni ukuvuga ngo rero ibyo ngibyo umugore nabigukorera uzamenye yuko ari byo ashaka, sibyo? Noneho ku mugabo, sorry, ku gutya, urabona twabonye ya gutya, tubona gutya, noneho tugiye kubona ngo nta muntu uraguha ururimi rwe ukajya kubona ukumva ngo akakuzunguza ururimi mu kanwa, nicyo kintu aba akubwira. Icyo kintu aba akubwira, nyabuneka tugire ubwenge, se urabona ko nabivuga, tugire ubumenyi. Ubwenge bwo turabufite, ahubwo tugire ubumenyi butandukanye, sibyo? Ubumenyi butandukanye rero ntabwo ari ubumenyi bwo kuvuga ngo nzi guteka gusa uri umugore, ngo nzi gukorera amafaranga gusa uri umugabo, ahubwo umenye no kwita ku rugo rwawe, kuko burya icyo ni ikirezi wambaye kandi mu by'ukuri Imana iba yarakiguhaye ibona ko ugikwiriye, niyo mpamvu rero uba ugomba gukora uko ushoboye kugira ngo ibintu byose bigende neza, sibyo? Ngira ngo mwabibonye uburyo ururimi rwanjye narutwaragamo, sibyo? Niba umugore ashobora kuba yakwiyaka muri gusomana, agahita azamura ururimi rwe muri buriya buryo, ari kukubwira ngo urumva, hindura aho washyiraga, sibyo? Hindura aho washyiraga. Mbese hari uburyo umugabo, tuvuge nk'ubu ngubu hari ukuntu umugabo aba ari mu cyumba kimwe, sibyo? Hindura icyumba, sibyo? Nyaboneka tujye tugerageza uko dushoboye. Hindura icyumba kandi uganisha hejuru. Kumva amara gukoza ururimi rwawe, aba afite ikintu ari kukubwira. Shyira mu byumba byo mu mpande, sibyo? Rero mujye mugerageza mukore uko mushoboye ibintu bigende neza. Ntabwo ubumenyi ntabwo ari ibintu sinzi hari ubumenyi umuntu ajya kwiga ku ishuri, hari n'ubumenyi Imana imwihera gutyo kandi akabukoresha bikagenda neza. So rero mwe mwagize amahirwe yo kuba turi abarimu banyu, mugerageze nyine mubashe kuba mwakwiga. Ubundi gusomana ni iki? Gusomana kenshi na kenshi usanga abantu badasobanukirwa ibyo ari byo. Njyewe ubundi nk'ubu ngubu nakuze njya guca ubwenge, nari nzi ko gusomana ari kandi koko n'ubundi gusomana nicyo bintu bisobanuye, sibyo? Ariko ubundi hajemo ururimi babyita tire-langue, sibyo? Guhana indimi, cyangwa se reka tubyite mu kirimi cyacu kuryana indimi, sibyo? Ntabwo byakumvikana neza. Bivuze ngo rero uko kuryana indimi burya bigira amategeko abigenga, ariyo nakubwiye haruguru, nkwereka uburyo umuntu ashobora kuba yagira gute, yakora utujeste akakwereka ibyo ashaka. Ikindi kandi kuryana indimi amategeko ni uko buriya muba mugomba kwirinda gukomeretsanya mu gihe muri kuryana indimi, kereka wenda mwisuzumishije buri muntu wese azi ukuntu ahagaze. Ariko iyo muri kuryana indimi uba ugomba kurya ururimi kabisa, ni ukurwonkana utaza kumva ngo ni ukuruhekenya. Kuvuga ngo uba ugomba kurwonka ariko utagize gute, utagiye kure cyane nyine ngo ukabye use nkaho ushobora kuba mwaterana ibisebe, kuko twabonye yuko virusi yandurira mu kuba mwembi mwakomerekeranyije, ahanini 90 na kangahe% niho hantu yandurira, sibyo? Rero mugomba gukora uko mushoboye ibintu byose mukajya mubitwara neza kugira ngo buri muntu wese abone ubwisanzure. Hariho abantu batavuga ariko kandi bakagaragaza ibimenyetso. Niba umugore wawe agaragaje ibimenyetso, muhe icyo ashaka, muhe icyo ashaka. Si cyo kikwereka ko uri umugabo se? Muhe icyo ashaka kugira ngo ibintu byose bigende neza. So rero buriya njya nkunda kubabwira ngo buriya kwiga iyo wabihaye ubushake cyangwa se iyo wabishyizemo umwete, kwiga biraryoha. Kwiga biraryoha kandi bituma ubasha gusobanukirwa no kumenya. Hari igihe akenshi abantu bibatera ubute, ariko ndagira ngo mbabwize ukuri ko iyo wize hari ikintu bigufasha, sibyo? Kandi nta kwiga, nta myaka yo kwiga ubu ngubu ihari, umuntu wese ashaka yakiga. Bivuze ngo rero nk'ubu twebwe tuba turi kubakora zino videwo, tuba turimo kabisa tugerageza kugira ngo tubahumure ku maso, ibyo mutazi mubimenye, sibyo? Hari byinshi muba mutazi, hari byinshi muba mudasobanukiwe, mbagira ngo musobanukirwe kandi mubashe kubimenya. So rero icyo nababwira, ikindi kandi mwige gutandukanya gusomana ndetse no guhana indimi, no kuryana ururimi, sibyo? No kurya iminwa. Umuntu arakurya iminwa ugasanga yiwe byimbye. Ndanje nyine tu. Gusa biraryoha da iyo uhuye n'umuntu wujuje ibisabwa, udahumura nabi mu kanwa, utagira gute, ewana biba biri fresh, mwese muri kimwe murabifiringa kabisa, hasi hejuru bikagenda neza. Rero mukomeze kugira ibihe byiza, kandi mbibutsa gukora subscribe, like, comment kugira ngo tubane umunsi ku wundi. Bye bye.